Ndabashuje kandi mbahaye ikaze kuri iyi channel yitwa Marembo TV. Niba utarakora subscribe byaba byiza uyikanze kugira ngo ibiganiro byose bizajya bihanyura uze ubibona. Dore ibintu ukwiye gukunda mu buzima. Icya mbere ni Imana. Ntacyo twakwishoboza tudafite umuremyi wa byose. Imana niyo ibiduha byose. Sahizi kuba uriho ni ukubera ko ari Imana. Sahizi kuba ufite icyo wagezeho ni ukubera Imana. Niyo mpamvu icya mbere ugomba gushyira imbere ni Imana. Icya mbere ugomba gukunda ni Imana. Icya kabiri ugomba gukunda ababyeyi bawe. Ababyeyi baba barakuvukishije ugakura bakurera, ukagera igihe nawe ubwawe ugira ibitekerezo byo kuba wakirera, nawe ukagira igihe utekereza kuba wakora umuryango wawe. Ni ibintu byiza kandi by'ingirakamaro. Niyo mpamvu mu buzima bwawe bwose tekereza ko ababyeyi ari ingenzi mu buzima bwawe. Ababyeyi batariho ntiwabaho, urabizi, kandi nawe hari igihe kigera ukavamo umubyeyi. Niyo mpamvu wagakwiye kuba ababyeyi bawe cyane, kuko baba barakureze ugakura ukamenya ubwenge, nawe ukagera igihe cyo kwitekerereza. Ikintu cya gatatu ugomba gukunda uwo muzashakana cyangwa umukunzi wawe muri make. Impamvu ni uko aba ari umuntu nyine muzaba mu ubuzima bwanyu bwose. Tekereza umuntu uzabana nawe paka kugeza gupfa. Ni umuntu w'ingirakamaro. Niyo mpamvu wagakwiye kumukunda igihe cyose, ukamukunda ukamuha urukundo. Ugomba gukunda uwo muzabana igihe cyose kandi ukamuha urukundo rukwiye. Icya kane ugomba gukunda bagenzi bawe. Ugomba gukunda bagenzi bawe, inshuti zawe, abaturanyi bawe. Simvuze ko ukwiye kwanga n'abandi bantu bose. Ubundi biba byiza igihe cyose wumvishe ko umuntu ari inshuti yawe. Umuntu wese utuye kuri iyi si ni inshuti yawe, kabone nubwo yaba ari umwanzi wawe. Ugomba kumukunda pe, kuko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo dukunde abanzi bacu. Niyo mpamvu umuntu wese wagakwiye kumukunda, nubwo yaba ari umwanzi wawe, ukamuha urukundo. Wowe ukamwereka ko nubwo akwanga wowe utamwanze. Mwakoze kunkurikira. Ubutaha nzagaruka mbabwira ibintu ukwiye kwanga mu buzima, kugira ngo ujye umenya ibyo ukunda n'ibyo wanga. Ariko by'umwihariko ugomba kuzirikana ibyo bintu bitatu: Imana, ababyeyi, n'uwo muzabana ubuzima bwanyu bwose. Ibyo ni byo by'ingenzi cyane, ariko ukibuka no gukunda abandi. Ubwo abo batatu nawe ukwiye guha urukundo rumwe rurenze. Urukundo ugomba kubaha urukundo rurenze, kuko nibo bantu b'ingenzi mu buzima bwawe, batuma ubuzima bwawe bugenda neza igihe cyose. Murakoze rero, tuzongera guhura mu kindi kiganiro. Gusa ukande subscribe niba utarayikanda, wandike na comment, ukande na like. Murakoze cyane.